Kwinjira mu cyumba nasanze ikintu cy'ikiboro kimeze nka diki y'abagabo kigize nyine cy'ikimashini bakoresha imibonano mpuzabitsina. We yarambwiye ngo nitugira nitumara kubijyamo ngo aragikoresha nyine ngo ku buryo ngo agira bya bindi bagira nyine ngo ukumva nyine ngo uraryohewe ukumva umeze neza, ngo iyo ari kubikorera umuntu ngo bari kubikorana ngo abimukorera ngo ababona nyine ameze nk'umugabo uri kuwugira umukobwa. Atangira kwiyambura agashati mbona agashyize hariya yambara ibere, arambwira ngo Emeline ngo irekure none n'umumama uteye impuhwe uba wivuganira ubutesi, ngo Emeline ngo irekure ngo wintinya karabaye. Nkanjye kuva nabaho sindaryamana n'umukobwa mugenzi wanjye, kuko ibintu ndabikora gute? Nibaza ukundi bubigenda avuga se arazana karota ashyiremo, arafata icupa rya n'irya Heineken ashyiremo atebezemo, arafata kokombure n'icyari bukirire mu gitsina. Abagize tako hariya nta mureba niri kuwaba ndi umugabo nyagasani, mbona igitsina kikweze mu gakariso. Iyo mba umugabo mba naramugize akumira. Uri kumurahira aho twinikaga. Nonge se uri umugabo w'umugore? Ndabona nyine uri umugabo umeze nk'umugore ufite inuza y'abagabo, ufite igitsina gabo, igitsina cy'abagabo. Ibaze ko bari bagiye kugushyiramo imashini. Iyi mashini ishaha hari abagabo n'abagabo buzuye i Kigali bari kunsaba muri iyo minsi narabimye. Mw'abakobwa mwe abantu bose babasekeye b'abagore cyangwa se biki, isi imaje kuba mbi cyane, yabaye Sodoma, abantu babaye babi, abantu bari gukora ibintu bidahesheje Imana icyubahiro.